ndagutumiye mbwa filme ku munsi dutangiranye n'umujyamo wibereye muri sport ariko muri sport ari kumwe n'umubesto bimwe bakoga biharashe aka ga filme se karimo irihe somo ko hano nta kintu cyubusa tuzana reka tuze turebe kuko uyu mubesto nubwo bakina bakoreza jogging za sport n'ibiki ariko babana muri apartment nubwo umwe tahiwe undi we ndetse umukobwa yahise amugarangara mutumiye ngo harana afite amatike abiri ngo bajyana umukobwa ubitwara kibesto cyane nyine ndi ngo hari ribise ngo nzitegura mbere y'isaha undi ngo urakoze ngo kunyemere ko tuzagenda undi ahubwo ngo urakoze wowe kuko ntumishye yo ku ruhande rwanjye aka gafilme keza cyane nakuye imisomo ridasanzwe kandi ni ibintu bibaho cyane disi niyo mpamvu twe dukunda utu tw'Afurika ndetse akaririmbo ngo se uko cy'umutima wanjye wananiwe kukwibagirwa ngo aracyari wowe kubera iki muri ako kanya yahise abona telefoni ye bamubuze mu missed call na message ngo utarajya jobo uhita umpamagara ndagushaka Austin rero filimi itwereka ibye nahamagaye ngo bitenge amakuru tumeze neza nayo nakubuze ngo hari ikintu cy'ingenzi nshaka guhita nkubwira ngo ngiye kuza muri Abuja ngo hari akazi nahabonye ngo ndumva nakemera mugabo bigaragara yicinye icyara ngo wangu ndumva ari byiza kuri twe ubonako ngo ni byiza ngo ku mwana ngo none se urumva uzahaguruka ryari ukaza ngo ibyumweru bikiye ngo nzahita nsa ibyaha bisezera nkabishyira ku murongo ngo oke undi mureka nkore kenge urakoze ngo ngonda ngo muziki ngo kuba wemeye kusanga Abuja ngomba kugese konje kubera wowe ibi ndimo ndabikorera umwana mugiye mwitondera ibisubizo musubiza rero kuko hari igihe byakangiza byinshi uwo muntu agakomeza gutsimbara agakomeza kwikubana n'aba babestoni ikatorone kubwiye ko ari imisomo rikomeye umwana niwe utumye nemera ibi byose ngo ye ngo bye umugabo atera imibare n'umugore atera imibare icyo nakubwira tugitangira kagishyushye aba bantu barabyaranye muri uku kubyarana ubu niba ari kumwe umwe niyiragira ikicyuro undi ikicyuro ariko bose barera umwana umugore niwe ufite umwana nyuma kumwe bakora divorce umwe akibana n'undi akibana ariko mu mutima mwaracyakunda undi undi agakunda undi harimo gutsimbarara nyuma y'ibyumweru rero umugore agaragara kuri fone ndetse yabwiraga yarambwiraga ngo ari tayari ubu amaze gupakinga anko kure rero niho wari ubahamagaye bigaragara ko abikurikirana cyane n'uyu mugore umwana mwita anko ariko ngo ni umubesto wa nyina nyine uwo ari ryo bamwita anko ndetse uyu anko kure nawe ari muri Abuja umwana aramubaza mama yavuze ngo turasa Abuja ngo tuzajye tukubona buri munsi we dadi yarambwiye ngo azajya nsohokana buri munsi umwana kwinjizamo ibya dadi kandi uyu anko kure ateretanye urumva ngo kure ne we rero biba bimubabashe ikabwira umwana ngo Abuja ngo ni heza ngo hari ibintu byinshi byiza bizagushimisha kumva mu best wa nyina nuri yabyara nyina nyina bose barifuza ko uyu mugore aza Abuja akava mu mundi umujyi yabaga mu nyitse umugore yigumira kuri fone na ngo kweri mu best umugore arimo kumushimagiza ngo ese ubu yaba atari wowe nari gukora iki koko ngo nari kubandwa nzerekezayo ngo reba mboneye akazi nshakiye na apartment no kutwimura no kutwakira ngo nibyo imbere yewe nsitaramo n'amafirigo n'ibiki ukananyishyurira uri inshuti nziza cyane ngo urakose ngo besto reka turebe icyo bizaza ubwo ningera yapoti ndongera guhamagara ngo oke indege nyine nabatwara ngo nange nzabona ngeze kuri yapoti ejo kubakira ise w'umwana rero Austin nawe yahise ahamagara ngo sko arahamagaye ngo bite ngo ese ngo ubwo nijo bahiga ejo tuzaba twakiza Abuja ngo ndaguhamagaye ngo nagira ngo numve ko atari inzozi ngo umwana wacu se nararyama ngo yaracyari maso reka ngo hagusuhuse uvugana na dati ngo dadi ngo prinsesi ejo nzakubona nga Abuja umwana nawe yashyushye ngo uzajya untembereza ahantu hose utere n'imyicungo ngo n'ibiki ngo no muri parike ngo yego ndetse akana kageze hano no kagakobwa gakunda se cyane burya disi ngiye abantu badivorushije cyangwa bakabyarana ntibabane hari icyo byafekta ku bana filime rero itwereka umubesto wa se ahagaze ariko ameze nk'ufite ibyo arimo kandi ase nibwo yamugize iruhande amanura ikirahure ngo kuri hano se ngo nari ntumije yo taxi voiture ngo ariko irankoshonye ngihindura gahunda ngo ndimo ndashaka indi ngo hanyuma si imodoka yawe ngo imodoka yanjye iri mu igarashi ngibuka ko ababesto babana muri apartment ngo hari cyose ngo injira ngo njye nakugezayo ngo nabaza ngo kugezayo nko kudropinga umubesto rero yagaragaye bimushimishije cyane nk'aho umugambi yari yapanze ugezweho filime rero itwereka diregite bageze Abuja ndetse umubesto wa nyina umwana yitwa anko ari uri gukururana ibikapu arimo gutanga keza amabara yose kweri akinjiza ibikapu agasubira akinjiza n'ibindi kandi ngo niwe wakodeshereje hano ni nawe washakiye akazi nyine nyina w'umwana nyina ngo wawo ngo wakoze ibintu bizima ngo mbega ahantu heza niba ibyo mu nzu ntiwabishyizemo niwe wabakodeshereje mbega kuko ukize wamenya ibintu byose nzi ngo ntibyanshimisha ngo we kugushimisha ntabwo bijya bingora akamana aba besto disi bafite utuntu biganirira ngo ndahakunze n'ukuri umwana ngo ibiki muri televiziyo hari ibintu bitari byanjye nuko tutarasubscribe nga kuri channel yawe y'imbere nye ujya hajya hazamo ibintu byawe undi ngo mubikore tuzi dushyira ibintu mu cyumba n'ibiki ngo banze nkorere ibyanjye bya televiziyo none ibyo gutereta umuntu ufite umwana utari se biba bisaba nyine ngo nawe wisanishe utange ke ahantu hose
ndabereka igikoni kiri nibwo bakinjira muri iyi nzu beguye niyo bakodeshereje. Umugabo avuye job rero Lydia babyaranye nyine amubwira ko bahageze indege ngo byarisaba umwana ngo araryamirana nawe. Austin rero uyu mubesto we baturanye mu apartment nyine aramuzi ngo nta kintu kiri kiri muri frigo ngo nta kiri guteka yamutekeye imbega arimo nawe arimo aramuhakeye. Ko ku ruhande rw'umugore nawe bari gutanga keya ahantu barimo baramuhakurikeye. Ese ni wavuze ko umugore we n'umwana baje mu murwa muri uyu mujyi urense firigo yako nta kintu kirimo ubwo urumva bazaza inzu nta kintu inzu ko ari cyo iririmo nubwo washyiramo za ice cream semo n'ibikingi ko ari by'abana bakunda mu besto nyine aha muri ruhande nawe muri hafi bari kwitegura ngo umushyitsi ejo uzabikoreye muzabitegure nacyo suite neighbor rero besto muto nyine ariko umwarurira akore bwa baganditse umubwira ngo ninjye wabitetse ngo nizere ko biri kuryohera ngo bitewe n'uburyo bihumura ngo wengukomeza warure komeza warure birasa neza ngo ngere ko nari ntarengwa reka nkure mutabona ko nakurose ibyo bimeze komeze nk'ibyo ngere ngende mu maresitora komeze ibyo bizarangira mfunguye business y'ibintu by'ibiribwa umwana ukunda se cyane rero yumvishe bakomanze gusaba arirutse ngo dadi yamuzanye na nonose ntango nyitware ngoye ngo niyo umwana uko afite ibipupe byinshi se iki ngicyo gihawe na se nyina akibutse umwana ko bashimira nyina bakarebana ukabona harimo icyoroshye ariko ukabona harimo kwitsimbararaho ibyo nakubwiye ngo hari abajya bakora divorce nyuma bakicuza mujye mwitonda kandi ababesto bari hafi nabo bahita bataka yego nyine nk'umwavuze ngo niba uri single ngo ujye ugerageza utembere naho basomera imanza z'abadivorushije ngo hari igihe mubadivorushije haba mu wawe nyagasani ujye mwitonda umwana rero ari kuganira na se akamubwira utwo ku ishuri nyina w'umwana nawe ategura ameza nyine ngo ngo tumira dadi kumesi leti do ijoro ryaguye dada gihari ariwe uri kwiryamishiriza umwana ubona akunze umukobwa we cyane mbega bahihibikanye bimwe bavuga ngo umumama wa nyawe ahatwita umwana mu ndamezi icyenda ariko umupapa wa nyawe atwita umwana mu mutwe ibihe bye byose reka dukomeze turebe iyo ngasinzira nkawe urimo uragira ngo nkuvugeho ngo ahubwo wowe bwarashikagurika ngo nturiye ko ari wowe gusaba niwe werukana nyine kurarana baherukana babyarana bahagarutse muri salo y'umwana yaryamye kugira ngo bamene habiri biba ngombwa ko bagira no mu gika cyo gusangira kunywa akantu nyine kazi se bimeze bite mu cyumuru gitaha ariko ejo nzajya gusinya imodoka yawe se izakugira hiti nasize inyigurishije yagiraga ibibazo n'utuntu n'utundi ariko iyange ntabwo ikora cyane nabanyugoye kugikoresha byari bimeze nko gutangira gutereta ubundi bushya nyine ubwo mujije ko kunywa ubundi aremera umugabo we akagira ngo wenda biraza kurangira neza n'iki n'ikikibwa cy'umubashi bareba nicyoroshye basoma bacurura ngo nese ubuzima bumeze bute ugiye byose bihagaze neza akazi njya muri gym njya kuri grise rimwe na rimwe nkigira no mu birori nta muntu uri special se wenda aho mu special runaka n'iki n'iki ubona ko byihoreye ntabwo ashaka ko tubivuga ngo kubera iki se tubivugeho ngo nese ntunyizere ko nta muntu naba mfite ubundi si byo hari icyo bivuze ngo Alex bikureba hari icyo ngo nese kuri konseka gutyo ngo njye sinagufuhira hanyuma se wowe hari umuntu ubikurikirana umugore ajya kumusubiza ariko abitsimbarara arabyigumanira umugore wamubajije ngo nta mushuri ufite rero yateye imibare ahita gukubita ayo mupfundo abiri nyine aravuga ngo ntagakomeze ashaka kunywa muri iri joro ahubwo ndagusasira kandi hano inzu ifite ibyumba bibiri icyumba kimwe cyarimo umwana ikindi ni icyanjye ngo wowe urarara hano muri salo niba uri burare wese mbega aracyafite akantu ko gutsimbarara yagombaga kurara muri salo n'igare ryo mu cyaro nyine cyangwa nka moto wa mumotari wowe urimwira akantu nunanirwa urahita wiryamira ngo ijoro ryiza ni ijoro ryiza ariko akarimbo karimo ngo wenge uracyari mu mutima nta bimwe ngo ntawe gusimbura mbega mu gitondo umwana abyukabaririza se amukunda kubi ise bari bamushatse bamubuze umva birahumuye ngo ashobora kuba ari mu gikoni yari yagiye gutanga akaya nyine yatangiye gutegura n'ameza abandi rero bagombaga kugira dushe bakaniburosa ngo bakaza bagasatira ibyo mu gitondo ariko mu mutima rero ukabona aracyarimo agakoni nyine bose ubona bahuzagurika ariko bagifite akantu ko kwitsimbararaho filimi itwereka rero uwo mugabo turabonye ibiza aho yaraye nubwo yari muri salo ahageze ku maparitoma abamo n'uwo mukobwa uwo mukobwa yari amutegereje kuri porutaye ubitenga ariko sinigeze nkubona ngo ntiwaraye muri amaparitoma hano wowe naharaye ngo urabishya ngo imodoka ye nayirebye isi niyibona mbeguye abamukurikirana ariko kandi ngo ni umubesto ushaka kumenya ngo aho yaraye yangira amubwiye ngo nagiye gusura mama w'umwana bebi mama ngo n'umukobwa wanjye bameze ati bameze neza uyu mubesto rero ntibyamushimishije ubona arijimye mu maso nyine burya ngo hari ibyo babwira ababesto ntibibashimishe iyo utangiye kumbwira ngo ashira hanjye ibiki n'ibiki burya umubesto benshi ngo ntibibashimishe bwa ariko hari ikintu ntiganya ngo wareze tukaza gusohoka umugabo kubyemera bisa n'ibimugora kuko uwo babyaranye yaje mu mujyi ariko uyu nawe arimo aracunguza uburyo umwete uko yamenye ko uwo babyaranye yaje ariko ngo nimugora n'utanga uze kugura nawe nyine ari umukobwa ubyisabira undi ngo sawa ndetse wa sweet neighbor barasurana ukabona barakina udukino bamarana irungu kwe mbese ubundi ngo twakwiteke hano usibye ibyo akuruha ngo we ariko ngo dusohoke uyu mukobwa witsimbararaho ngo ko ari igina gusanga kubigira biribiri ngo turushaho ukuntu tugenda ngo bigira big deal ngo nta birinzi bagakina bakanatega bemeranya ko ngo bazasura bagomba gusohoka ariko umugabo akagaragara rero buri posti yose uwo babyaranye ayitegereza agashyiraho na za like n'akaririmbo kakavuga ngo mu mutima ngo aracyari wowe ubuse kuki nagiye ngo kubuse kuki navuye mu buzima bwawe ndetse n'umugore akabibona kuba babyaranye arayikinga nyine posti se
kuriya iki ite byanga munda birangira na muhamagaye ngo bitari ko kutaryama unabatekerezaga ahongwe na buzibitotsi udutekerezaho gutse ko turi hafi no nubari cyabantu kimenye ngo mwese nyine mbambazirikana ariko ngo ndebye ngo ni Instagram yo ngo mbonye ungusa neza cyane mu kanzu ari wambaye umwana singo yasinziriye akongera kajijisha kandi ameze nk'usha gutereta bundi bushye ndetse bapanze ko ikindi bazaba bari kumwe nyina z'abasura umwana kino na nyina agira ati ariko twibuka ko hari undi mu Boston nawe utaboruhe kandi wabakodeshereje hano isaha ni saha bagomba gutezamo ubu ni dadu komanze ntago ari dadi ahubwo ni wanko kuri besto wa nyina nyine ndetse nawe bagomba kuza azaniye impano umwana ariko burya n'abana ngo bajya bafuhira ababyeyi baba bari kurya rero kakabajana umwana wa nyina bazi ibya mbere warishakira se ashaka kubajana nyine ngo haze se ndetse Austin se w'umwana nawe wagira ngo byari bimwanze mu abarahamagaye umwana ntiyaragiye kubara buriza se nyina akamufata kumwe ibyo byose sezeranye guyu uyu mwanko nawe bikamubasa tutari gusuhuza uwo mwana agiye kuvuga ngo dadi mu nkuru hano ngo bo bari kumwe ndagafata kumuntu biba ngombwa ko nyina ahita kupa ataje n'uyu mwanko ubona uwo mwabyaranye se Austin mwigara ashaka kubonije imodoka ye ngo abanyikoresha ngo kuki yigora se kandi impari ngo hano se sinaza n'imodoka nkajya mukujyanira ku ishuri impamvu ari kubikora ntibikubabaze buriya no kubera umukobwa we byajya bikugora wowe kugira ngo ujye uca aha umujyane ku ishuri ise buriya baduhaye imodoka undi wumva ashaka gukomeza kwitangira ke bimeze nk'ari kompetisiyo nyine ubu babyaranye n'uyu muhanko bose bashaka guterita barushana umumi tujye muri kutuza ajya kuri parike ngo papa we naza n'iyo modoka umuhanko n'akaba bitaye mu gutwi nibwo rero yavuze bari bavuze ngo barajyana gusohoka nabo umukobwa kuri resitora umukobwa yabigize ibintu by'igikwe yambaye yikwije yabereyewe cyane ashashagirana undi ngo ubusinga use byose ngo nangire ko njye kwambara noneho niba rukwapanze ko tugende tumeze undi ngo wanga ibyo wambara byose igihe bingwa neza icyo bitwa twabyize deti ngo yanjye nari nzi ko ari resitora umubesto w'umukobwa nyine yabijyanye ku yindi ntera undi abyoroshye yo guhindura imyenda se nanjye mberewe nkawe ngo yanga buryo busa neza ujya aba basohotse rero filime itwereka nyine ari kumwe n'umwana ngo mama mito ujye kureba tati umwana akunda se cyane ngo burishe tuzajya yesho umwana agakomeza kumbwira ngo bagende nyina aratemba goya ngo noneho mpamagara kuri telefone niba nkubwiye ngo ejo n'ejo wa mwana wa Jehova ndetse umwana akomeje kurarakarira nyina arashaka kujya kureba se akunda se cyane kwe nyina akamwinyuza agahoza ndetse bari basohotse rero filime itwereka bagarutse umubesto w'umukobwa umbwira ngo twajya dusohoka inshuro nyinshi ngo niba byagushimishije nawe ugira umwanya muto kubera akazi ngo nanjye nuko ariko ngo ariko twajya dushakamo umwanya ndetse umukobwa ashaka ko ikiganiro gikura wenda bikaba byafata indi ntera asekera no ku mutsi w'iryinyo nyine yumva umugabo ikiganiro ari kuzana ikindi ikiganiro kiboha ndetse amusize umukobwa byaramubabaje kuko yari azi kuko basohotse wenda bari bugaruke bagakomeza kugirana ibihe byiza undi rirabigumisha muri hangari y'ububesto arasezera arigendera nyina akomeje kwinginga umwana rero nibwo se abavuye kuri uwo mubesto yahise abahamagara umwana ahisimbukira ijuru ngo ni dati ariko wowe wasari yesu ngo tuza ariko ni umwana ukunda se cyane mbega ngo nizere ko ntabakanguye ngo ntudukanguye ahubwo ngo ntinabuze ibitotsi kubera umukobwa wawe ubu ryo rero yanshengereje ngo arashaka kukuvugisha yari yanze no kuryama ashaka ngo tuze aho ngaho ngo ugavugana na swe nurangiza unzane ni telefone yanjye ngo dede ndagukumbuye ngo puki wanjye nanjye ndagukumbuye mama yanze ko tuza kukureba ejo nzaza kubirebera aratamwa nawe akana karishima mama yambwiye ngo tuzajya ngo muri parike ngo muri wikendi ikurikiraho ngo ngiye guhita nanagukupa isi yamwemereye ko bazajya ngo muri parike filime rero itwereka mama n'umwana baje gusura umupapa aho aba muri apartment ndetse umubesto sweet neighbor ahagaze hejuru ari kwihera ijisho kuko amakuru yari ayafite asohoka binjira byose yihera ijisho abinota ababyegereza umutima ubona bimubabaje kweri ndetse bimwanga no mu nda agomba kunyuzaho inzu yose y'umugabo abamo arayizi agomba kuzenguruka kugira ngo arebe ibijya mbere ese abantu barakundanye nzabameneramo cyangwa bazongera basubirane umwana akina na se nyine yibereye muri telefone ngo mpamvu ngwino dukine ngo yatsinda su ngo n'umutsima inda biranshimisha mu gihe bari guhararira rero wa mukobwa araje ahagarara imbere kugira ngo yihere ijisho umubesto asaka ashaka kubumviriza uburyo ngo gutsinda intambara neza ngo urabanza ukamenya amakuru kurusha amakuru ashobora no kugutsinda ndetse yagombaga no guhamagara cyane nyina w'umwana rero niwe wahamagaye umugabo ngo telefone yawe irasona kuko yari isonnye umwanya ariko se yari ibereye kumwe n'akana ka puki iyo akira fone uzi ko nibagiwe ko na telefone nahita yikorera bitewe n'uko yari kumwe n'akana k'inyana umugore nawe afite amatsiko uwo babyaranye ashaka kureba umuntu umuhamagara bene ako kageni wibuke ko babajanije buri wese agashuni ngo se ufite sheri ngoya ngo n'undi ufite sheri ngoya banze guperezenta aba besto nyine uyu ni umuturanyi wanjye waruhamagaye ngo nguke yitwa Pamela ndabyegereza umutima ariko aravuga ngo naribye ariko kaba kamuriye nyine aba bo batandukanye bagikundana ese byatewe n'iki nanjye ko ariko yumutse ko mfite kugeza ubwo abobesito bagiye kubafatana igihugu reka filime irabitubwira bagombaga kurara rero ndetse uwo mugabo yaramwishyuye akana karyamishije neza we ntibamuraje muri saro nawe yaramwishyuye muraza muri saro nawe hari ako kunywa ngo nuranamirwa ngo wiryamire buri wese mbega agifite akantu ko gutsimbarara ku munsi wakurikiyeho rero yagomba guherekeza abashyitsi bamusuye umwana na bebi mama ariko besto nawe acungira hafi arunguruka ngo amenye buri kimwe cyose bacaho baragenda rero ubu ikibuga kiba gisigaye ku mubesto
baragarutse mu rugo igihe cyo kugenda kigeze wagombaga kuza kubafata nyine se umugore yahamagaye wa muhanko umubesto nyine uko nawe hari cyari cyamukomye ya telefone nawe yagombaga gusiga babaje umugabo yego nyine ubu byo bo mu rukundo yo kugira ngo umuntu agufuhire ukamukorera gakoryo akana kagiye kwiruka kajya guhobera hanko kuri ibyo byagombaga kubabaza se umuntu ubwo gihe akana se nikamuzi ntirirwe iwabo umubesto nawe akakakira neza akagatereka ku modoka none urumva se bitari kumubabaza naho babyaranye wagiye ukamusuhuza se undi ngo ngenge gusuhuza uriya ose nawe umusuhuza ubwo ibindi ni kuri fone ngari kwamusuhuza reka reka umugabo yahise agenda yurira imodoka ye asigaye umubesto uri gutanga akayahirikana nyine uwo mubesto rero yagombaga kuza akisanzura twibuke ko iyi aparitoma rero baba habashakiye ni nabo bakodeshereza yagombaga kuza nk'uwisanga kweri ibi byose umugabo abireba rero yumva bimubabaje kandi twibuke ko nawe afite ikigeragezo cy'umubesto gishaka ko babikurikira akigera kuri aparitoma habana we wa mubesto yari yabibonye ndetse yamwitambitse mu nzira ariko umugabo kuko aje kugahari abonye ibyo asize urugo rwo babyaranye kandi akimufite ku mutima yashatse guha umwanya uyu mubesto ahubwo yari yigunze mbega kuki mutambwiye ko n'abagabo bajya biherera bakarira cyayandirimbo bisitu umugabo ariko yagombaga gutera imibare azaha mutegeye kuri ya mikino nakako kunywa barimo gukina rero nibwo yamaje ese kuva ejo bundi ku telefone zanjye utazifatira igihe nka mbere arije mbona wampamagaye nka vuga ko ndi bukuvugisha inyuma nkahita njya muri rwinshi noneho umwana yaraje na nyina hari ibintu byinshi ndi gushyira ku murongo yeah bisobanuye no kuri bisi nisi urumva nyine umuryango wanjye waje mu mujyi urumva hano ugomba kuba bize nka bishyira ku murongo ariko twe turabizi ko hari n'undi ubimufashamo umubesto w'umugore uyu ni umubesto rero nawe agomba gutanga ibisobanuro hano ku mubesto rero yeah none se mugiye gusobanura oya ni mama w'umwana wanjye gusa ariko nabyita famiye yitatira imibare abona ko natinda azasanga umwana atakiwe undi ngo se uzamushaka none se muzabana bizarangira bitinzugira mu bane umugabo ngo ngiye ibyabaye ni amakosa yanjye none se mugize kugirana ibihe byiza undi ngo yego ye besto se arimo arategura iki ashaka gukorana n'uriya mugore hakiri kare hanyuma se besto w'umugore we kubona wahihibikana cyane tubibona ndagutumiye rero mu gace kazakurikira iyi filime izagira uduce tubiri aka n'aka mbere ntuzacikwe nibwo tuzasobanukirwa byinshi kandi nabwo tuzakuramo isomo rikomeye hari igihe abantu bajya bashwana ngo bagikundanye abandi bagahita bitambika umwana akaba ariwe ubirenganiramo ntuzacikwe rero kazabura agacika kabiri ari nako kanyuma ngira ikibazo nshuti kadasuka ahantu hari ibintu byinshi kuri igicumbi dukomeza gushyiraho byose by'ubwenge hari inkuru z'ubwenge ntizikagucike ziruta n'aya mafilime pe ndazigukundishije kandi uko zizamuka zigenda ziryoha aho tumara n'igihe babizikwere niba uryoherewe n'imitima myinshi yafura muri komenti ukomeze uhabwe urumwe wunguke peace and love.